Yesu ashimwe nshuti za Resi Therapeutique, Imana iguhe umugisha cyane cyane wowe wahisemo gusenga udasiba. Imana ntizasibe kukumva kandi ntizasibe kukumvira mu izina rya Yesu Kristo. Isengesho ryacu ry'uyu munsi turasengera muri Yobu 33, turasoma umurongo wa 14, wa 15 n'uwa 16. Haranditse ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu atabyitaho. Mu nzozi, mu iyerekwa rya nijoro, igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo, niho yumvisha amatwi y'abantu, igashyira ikimenyetso ku byo ibigisha, kugira ngo igamburuze umuntu imigambi ye, ngo imaremo umuntu ubwibone bwe buhishwe. Amen, amen. Hano tuhabonye amagambo y'umugabo witwa Elihu, wavuze bwa nyuma mu bagabo bari bari kumwe na Yobu, babandi bamucaga intege, bamushinjaga ibyaha, bamushinyaguriraga. Elihu yari yacecetse, aza gufata ijambo nyuma kuko yari muto muri bo, ariko avuga amagambo y'ubwenge cyane, nubwo yayavuganye uburakari, nubwo yayavuganye ikintu nakwita ko ari umutima utari mwiza. Hari ayo yavuze mabi, ariko hari n'ayo yavuze meza. Burya umutima urakaye ntabwo wikontorora, kuko Bibiliya ejo twarabyize mu gice cya 32 haranditse ngo nuko abo bantu uko ari batatu barurira gusubiza Yobu, kuko yiyizi yuko ari umukiranutsi, maze uburakari bwa Elihu mwene Barakeli w'umubuzi wo mu muryango wa Ramu burabyuka. Burabyuka. Uvuga ngo iyo Bibiliya ivuze uburakari, ni uko mu burakari haba hashobora guturukamo ikintu kibi, ariko ushobora no kuvuga n'ikintu cy'ukuri. Umuntu urakaye igihe cyose ntabwo yikontorora, arashobora gukomeretsa, ariko ashobora no kuvuga amagambo nyine nyamagambo y'ukuri. Rero mu magambo Elihu yavuze harimo n'amagambo ajyanye n'inzozi. Yaravuze ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri, ngo nubwo umuntu atabyitaho, Imana irakuvugisha. Imana irakuvugisha rimwe, ushobora kutabyitaho, ariko iranagaruka. Nubwo utabyitayeho, irongera ikakuvugisha. Ukumva ijambo ry'Imana, nturyiteho, ejo ikongera ikagaruka, kuko Imana ikuvugisha mu buryo butandukanye. Ariko hano Elihu we yavuze ngo mu nzozi niho hantu yavuze Imana ivugira hamwe, nubwo hari ahandi henshi. Mu nzozi, mu iyerekwa rya nijoro, igihe abantu basinziriye, ngo Imana niho ibasanga ikabavugisha, kugira ngo ibamaremo ubwibone bwabo bubahishemo. Ubwibone bwabo bubahishemo, ndetse n'imigambi mibi iba bafite. Ni ukuvuga ngo hari impamvu Imana ikuvugisha mu ijoro, hari impamvu urota mu ijoro, hari impamvu ya ziriya nzozi ujya urota. Ntabwo uzirota gutyo gusa, ziba zifite ubutumwa, ziba zifite mesaje, ziba zigamije kukubwira ikintu. Hari ikintu Imana iba yagutumyeho. Ni nayo mpamvu naguteguriye ubutumwa cyangwa se inyigisho iri bukwereke ibimenyetso bigaragaza inzozi ziturutse ku Mana, ndetse n'inzozi ziturutse kuri Satani, n'inzozi ziturutse ku miruho, ukamenya ko zitandukanye. Kuko tubonye yuko hano hantu umubwiriza yaravuze ngo inzozi nyinshi ni iz'imiruho. Murabizi neza umubwiriza nuko yavuze. Ariko kandi hano dusanze irindi jambo ritubwira ko mu nzozi ariho Imana iganiriza umuntu. Hari n'ahandi Satani aza agasura umuntu nijoro, cyane cyane abarozi, kugira ngo bamutere ubwoba. Rero reka twinjire mu nyigisho ya eri detaye igaragaza inzozi z'Imana ziba zimeze gute, inzozi ziturutse kuri Satani ziba zimeze gute, inzozi ziturutse ku miruho ziba zimeze gute, kugira ngo utazongera kugwa mu mutego wo ko Imana yakuvugisha ntumwumve imvugo yayo, Satani akakuvugisha ukaba ari wowe wumva imvugo ye. Kuko abantu benshi usanga inzozi za Satani arizo zibahahamura cyane, ari nazo bashaka gusobanuza cyane, ugasanga ahubwo dorotre kote inzozi zitanze umutekano ntabwo bazitayeho, bakagwa mu mutego wo kumvira Satani kurusha kumvira imvugo y'Imana.
Rero ibimenyetso simusiga biranga ko inzozi zawe ziturutse ku Mana, icya mbere ni inzozi zisiga amahoro cyangwa se zitagutera ubwoba. Nubwo inzozi ishobora kugutera ubwoba ariko ishobora kuzamo ikintu ubona kidasobanutse giteye ubwoba ukuntu, ariko intego yayo ugasanga ku rundi ruhande harimo ikintu cyo kukuburira cyangwa ikintu cyo kugukiza, atari ukuguhungabanya gusa, sibyo? Ushobora kurota uri kugwa ahantu ugakanguka ufite ubwoba, sibyo? Ariko ku rundi ruhande ugasanga Imana iri kukuburira ku cyemezo kibi wari ugiye gufata. Tuvuge wenda wari ufite gahunda yo kwimuka ukimukira ku mudugudu runaka, warangiza mu nzozi uryamye ukajya kubona ukabona uri kuri uwo mudugudu uri kugwa, kuri uwo musozi washaka kwimukiraho wenda uranyereye uragwa. Aho ngaho Imana iba ishatse kukuburira iki? Iba ishatse kukubura ko hari ahantu atari ahawe. Nubwo ari ikintu ubona giteye ubwoba ariko harimo n'umuburo. Abantu benshi rero ushobora kwibanda mu kugwa gusa, nturebe icyo Imana yashatse kukubwira nyuma y'uko waguye. Nigeze ndi gushaka kwimuka, njyewe iyo nshaka kwimuka ndabisengera cyane. Sinshobora kugura inzu ntabanje kuyisengera, sinshobora kugura pariseri utabanje gusengera. Ni ukuvuga ngo mbere kwimuka ni ikintu wakagombye gusengera cyane, kuko Satani hari ahantu ahicira viziyo z'abantu benshi cyane. Kwimuka Imana itabyemeye ukaba ubishyize mu bihombo, ukimukira ahantu Imana idashaka ukaba wihuje n'abantu babi n'abarozi. Rero nigeze gushaka kwimuka ahantu ikibanza nari nagikunze cyane, cyari ikibanza kinini, numvaga ari nk'imari mbonye. Kwa kundi ugera ahantu ukavuga uti Mana wese kuki aba bantu abandi bantu batari barabonye buno butaka ko ndi kubona buri ahantu bwiza kandi ari bunini kandi budahenze, byagenze gutwe? Tuvuga uti buriya ni Imana yahamishije. Hanyuma nijoro ndota ndaho hantu, munsi yaho harimo fose nini cyane, donc mpagaze hejuru harimo ibiti, mpagazeho hejuru, ariko munsi y'ibiti ngo ndongorotsemo, Mungu wangu, nsanga ngo harimo fose ndende iteye ubwoba. Nyuma yaho naje kumenya amakuru ko cyari ikibanza baterekereragamo kera, nyiracyo nyine nta nubwo yari akiri aho ngaho, cyari kiri kugurisha abuzukuru, nyiracyo yarapfuye kandi yari umupfumu. Urumva kujya gutura aho hantu Mungu wangu, uba ugiye kurwana intambara zidakenewe, ari wowe uzishoyemo. Rero hari igihe Imana ikuburira. Ikindi kimenyetso cya kabiri kigaragaza ko inzozi zawe ziturutse ku Mana ni uko urota inzozi zisubiramo. Inzozi ziturutse ku Mana akenshi zigenda zisubiramo kugeza igihe wumviye ubutumwa buri muri izo nzozi, cyangwa se zikaza zimera nk'izijya gusa. Ukarota inzoka kenshi, ukarota uri mu rugendo kenshi, ukarota amazi kenshi. Buri gihe hari ubutumwa Imana iba ishaka kuguha. Bene izi nzozi akenshi zimeze gutya ziba zisaba n'umuntu ufite impano yo gusobanura inzozi uri buzigusobanurire. Muribuka inzozi umwami Farawo yarose zasabye Yozefu ko azisobanura. Ku nshuro ya mbere umwami Farawo ngo yarose inka 7 z'igikundiro zibyibushye ziri kurisha, nyuma abona n'izindi nka 7 nanone ngo z'umwaku zinanutse ziri gukurikira izo zibyibushye. Bibiliya iravuga ngo arongera aribikira, arongera arasinzira. Muri make ngo arota inzozi za kabiri zo ngo hari amahundo 7
ahunze meza ameze ku giti kimwe, noneho ngo haza n'ayandi mahundo 7 y'iminambi ngo yumishijwe n'umuyaga ava iburasirazuba akurikiraho ari gukurikira ya yandi nyine abyibushye. Urumva ni inzozi zijya kumera kimwe. Izo nzozi rero nubwo zifite impungenge zisa nk'iziteye ubwoba ariko nanone zifite ubutumwa. Iyo uzirose ntabwo uzifata nk'inzozi zisanzwe. Zasabye Yozefu kugira ngo azazisobanure, ni nazo zamukuye muri gereza, aza gusobanura inzozi z'umwami. Muribuka nanone inzozi z'umwami Nebukadinezari ko zagombye gusobanurwa na Daniyeli. Hari igihe rero Daniyeli na Yozefu bakenerwa kugira ngo usobanure bene izi nzozi urota kenshi zisubiramo. Ni nayo mpamvu nusobanuza inzozi ndakwinginze ujye unsobanuza inzozi urota zisubiramo. Izindi zose burya nawe uba wakwifasha ukareba ubusobanuro bwazo, cyane cyane ko inyinshi musobanuza kenshi ziba n'iz'imiruho cyangwa se nyine donc zifite n'ubusobanuro nawe ubwawe wahita wiyumvira, ariko hari izisaba umuntu ufite iyi mpano yo gusobanura inzozi. Ikimenyetso cya gatatu kigaragaza ko inzozi warose ari iz'Imana ni uko zihura n'ijambo ry'Imana. Imana ishaka ko ujyana n'ijambo ryayo mu byo ukora byose. Ushobora kurota rero uri nk'ikintu kigusaba urugero kubabarira umuntu, sibyo? Ukarota inzozi nk'umuntu wakubabaje, nk'umuntu mudakundana, nk'umuntu ubona rwose afite amateka mabi ku buzima bwawe, ariko Imana iba ishaka ko icyo kintu kiri mu mutima wawe wabitse kitari cyiza kijyanye n'uriya muntu kivaho. Biterwa n'ukuntu wamurose, ariko akenshi hari igihe Imana iba ishaka kukubwira ngo mubabarire, ihane se, mukunde, donc ibintu bijyanye n'ijambo ry'Imana. Muribuka ko message Elihu yaduhaye yavuze ngo mu bicuku bya nyuma, mu nzozi, aho abantu basinziriye niho uvuganirana nabo kugira ngo ubamaremo ubwibone, sibyo? Ubamaremo ubwibone. Donc hari inzozi z'Imana ziba zigamije kugukuramo ikintu kibi cyihishwe muri wowe utari unazi ko ufite. Hari igihe uba wanga umuntu ariko utazi ko umwanga. Hari abantu bagira urwango kandi batazi ko barufite, ariko ufite umutima w'urwango Imana ibona uriya muntu rwose utamukunda ikabikwereka kugira ngo ikwereke ko ukwiye kubohoka kuri we. Yego, ikimenyetso cya kane ni uko ari inzozi zizana nyine guhinduka mu buzima bwawe. Zigira ingaruka nziza ku buzima bwawe, ugahindura icyerekezo, ugahindura imikorere, zikakwigisha nyuma y'izo nzozi ugatangira kwitandukanya n'ibintu bibi, ugahindura imyitwarire. Yego, ushobora rwose kurota inzozi wakanga ukabona rwose hari icyo ugomba guhindura mu buzima bwawe, ukanasenga Imana kugira ngo iguhindurire icyerekezo. Kandi ndabizi neza ko abantu benshi barota bafite ino mpano yo kurota basenga bakurikije n'inzozi barose. Akenshi rero hari abantu bihana ku bigo inzozi bakomeje kurota. Ikindi ziba zifite ubutumwa nyine busobanutse cyangwa ikimenyetso gifatika. Urugero, ukarota uri kwambuka nk'ikiraro, ibi ngibi biba bishobora kukubwira ko hari ikibazo uri kuvamo uri kwinjira mu kindi cyiciro. Hari ikintu kigaragara nyine kifatika uba uri kubona. Donc ntago akenshi nubwo zishobora kuba ziba ziri mu migani, ariko hari ikintu nyamukuru kiri kugaragara, kiri gufatika, nawe uri kubona nyine ko cyabaye. Icya gatandatu ziba zigamije nyine gushaka Imana. Ibyo ngibyo nabivuze, zishaka gusenga cyane cyangwa se zikwereka ko uri mu bihe bikomeye, ugomba guhaguruka ugasenga, utagomba kwirara, utagomba gukomeza ibyo wari urimo, ahubwo ugomba guhindura
icyerekezo, ushobora kurota nyine ikintu runaka ukabona ugomba kugisengera kugira ngo kibone. Yes. Cya karindwi ni uko ziba zikuburira. Yego, ziba ari nka warning. Icya mbere, ntabwo ari buri nzozi yose nyine iva ku Mana. Ni nayo mpamvu nshaka no kukubwira yuko hari inzozi ziba kwa Satani. Reka nazo mbanze nzivugeho. Inzozi ziva kwa Satani akenshi zitera ubwoba bukabije. Ubwoba bukabije, ziba zigamije kuguhungabanya mu mutima. Igihe urota cyane bari kukwirukankana, bagiye kukwica, uri mu mwijima w'icuraburindi, ugakanguka ufite ubwoba bwinshi. Ahangaha Satani aba yagusuye, n'abarozi bagusuye. Yego. Ikindi ikiranga inzozi za Satani, ziba zisiga umwuka mubi muri wowe, zisiga stress, zikagusigira kwiheba, zikagusigira confusion. Kumva umutima uraremereye, ukumva ubwoba, ukumva uri gutekereza nabi. Donc inzozi hano hari igihe n'Imana ishobora kugusura ikakwereka bari kukwirukankana, ariko yo Imana ikwereka byibuze finality. Ukabona watsinze, yagutsindishirije, ntibagushoboye, washoboye kubarwanya. Donc Imana ntabwo ishobora kugusiga mu ihungabana. Ariko Satani we agukangura neza wari upfuye, kugira ngo wihebe, kugira ngo ubure umutekano. Satani ni umugome. Ikindi, Satani akwereka inzozi mu bintu byanduye, birimo nk'ibyaha. Abantu bakunda kurota basambana cyane cyane, aho ngaho Satani abasura cyane, akabakoresha ibyaha mu nzozi, akabanduza mu nzozi, akabahuza n'abantu mu nzozi, akabatwara inyenyeri zabo mu nzozi. Ibintu byanduye by'ibyaha ni inzozi ziturutse kwa Satani. Mu gihe urota imibonano mpuzabitsina, itware neza, itwararike. Satani arakuvugisha, kandi iyo akuvugishije uramwumvira, nicyo kibazo. Ikindi ni inzozi zikwereka gutsindwa cyangwa se kubura icyizere. Ukakwereka uhora utsindwa buri gihe, utabashije kugera ku ntego zawe buri gihe, uri kubura ubuzima buri gihe. Donc ukabaho mu buzima uhora ucitse intege, uhora ubuze icyizere. Ikindi ni inzozi nyine ni nk'uko nabivuze, zijya guhura, zirimo ihungabanya, zitagira icyo ziguhinduraho cyiza, ahubwo zikomeza kukubabaza gusa. Donc inzoka zikurya, ibintu nk'ibyo ngibyo, zigamije kugutesha agaciro no kugushinja ibyaha. Murabizi Satani ni umushinja w'ibinyoma, arahora agushinja ibibi, agushinja ibibi, ugahora uri mu makosa, zituma wumva ko utari uw'agaciro. Urugero, igihe urota uri gukorwa n'isoni, abantu bari kugukoba, izi ni inzozi z'abazimu. Inzozi ushobora kurota kandi uri mu buretwa, urumva uri mu buretwa, mu gihe urota uhambiriwe, urota uri ahantu udashobora gusohoka, urota hari ikintu kiri kugutegeka cyakubabaye. Izo ni inzozi z'abadayimoni n'abarozi baba baragufashe bakagushyira ahantu, ubundi bakakubwira, bakakwereka ubuzima urimo, ukabubona nyine, ukabubona. Izo nzozi rero nubwo ari iza Satani, kandi zikaba ari inzozi mbi z'iterabwoba. Ikintu cya mbere, ntabwo ugomba kugira ubwo bwoba, ntabwo ugomba kugira ku gahinda, ntabwo ugomba kwitakariza icyizere, ntabwo ugomba guhora muri confusion, ahubwo byuka uzihakane. Niho hari ibanga. Ako kanya senga ukimara kurota izo nzozi, ntuzemere na gatoya ko zikwirirwamo cyangwa uzigendana ngo murandota ibiki n'ibiki, ugasanga wabigize indirimbo, ahubwo nibwo buzima bwawe. Tangaza ko ubuzima bwawe buri muri Kristo Yesu. Gira declaration udekarara ku buzima bwawe. Iyambure Satani wanga izo nzozi, iyambure umurozi wanga izo nzozi. Ntuzemere kuyitinya cyangwa kuyigenderaho. Hakana mu izina rya Kristo, kandi wishyire mu maboko y'Imana. Numara kwishyira mu maboko y'Imana, ugenda uzihakana buri munsi, ndakubwiza ukuri ko inzozi zawe zizahinduka. Uzatangira kujya urota inzozi z'Imana.
inzozi zikuburira, inzozi zikubwira ikintu ushobora gukora ukagirira abandi akamaro, inzozi zifasha abantu benshi. Akenshi inzozi z'Imana ziba zizafasha n'abantu benshi, ziba zizagirira akamaro famiye, ziba zikwereka icyo ugomba gukora, ziba zikwereka icyo ugomba guhindura, ziba zikwereka uwo uriwe, ziba zikwereka aho ugeze mu mwuka, ziba zikwereka abari kukurwanya ariko zikakwereka ko ugifite imbaraga zo kubatsinda, ziba zikwereka urugamba urimo ariko zikanashyiraho akantu kuko urwo rugamba uzarutsinda. Donc ntizigusiga muri confusion, nubwo ziba zikomeye ziremereye cyane, zigusiga uri mu mbaraga zo gusenga. Rero abantu Satani akirotesha inzozi nk'izi, mube maso kuko niba ucyumvira imvugo ya Satani, niba Satani akikwereka ibintu ukabibona, niba Satani akikubwira ibintu ukabibona, hari amatwi ugomba gufunga, hari n'amaso ugomba gufunga, ntiwongere kumva ubutumwa bwose buturutse kwa Satani. Ni nayo mpamvu isengesho ryo kuryama nijoro ari ingenzi cyane, ni kugira ngo urote inzozi nziza Satani ye kugukanga mu izina rya Yesu. Ikindi, hari inzozi z'imiruho. Inzozi z'imiruho zo ziba ari inzozi zijyanye n'ibyo watekereje ku munsi, ibyo wakoze, ziba zishingiye ku bintu wabonye, wumvise. Donc tuvuga uri nk'umunyeshuri nyine wiriwe wiga, witegura ikizami, urose uri gutsindwa icyo kizami, cyangwa se wiriwe ureba filime, utangiye kurota ibintu bisa nk'iya filime. Ntabwo zigira ubutumwa bwimbitse, ntabwo zikuburira, ntizinakwigisha cyane, ni nk'amashusho y'uruvange mu bwenge bwawe, ibintu bidasobanutse, ibintu bitari ku murongo uhamye, ziravangavanze, ni ibintu bidafitanye isano. Tuvuge uri ahantu hatandukanye, uri kumwe n'abantu batandukanye, ibintu biri guhinduka cyane cyane mu vuba vuba, n'ubwonko buba buri gutunganya amakuru yawe ya buri munsi, buri kuyashyira ku murongo. Ntabwo zigusigira umutima w'ubwoba cyangwa iki. Ikindi, akenshi izi ngizi zitazibagirana vuba, ni nka za zindi ngo umuririmbyi yavuze ngo zikibagirana vuba nk'inzozi z'umuntu. Zihita zibagirana vuba, ntabwo zigusigaramo, ntabwo zibuka. Iyo ubyutse ziba zagiye, ziba zaturutse akenshi ku munaniro wagize, stress ufite cyangwa ibitekerezo byinshi ufite. Donc rero ntago izi ngizi zo nta kibazo ziteye. Mu gihe uzarota uzamera nk'uri kurotaguzwa kwa. Rero tandukanye inzozi z'Imana, inzozi za Satani n'iz'imiruho. Iz'Imana nakubwiye ko akenshi zishobora kuba ari inzozi urota kenshi, cyangwa se zifite message ikomeye ariko nanone zitagutera ubwoba. Za Satani ziba zirimo iterabwoba na confusion no kwisuzugura no guhangayika cyane. Iz'imiruho zo tunazibagirwa, zirarangira ntumenya n'ibyo ari byo. Reka dusenge Imana. Turasa gusenga Imana tuyibwira ngo ituvugishe, nk'uko Yobu 33:14 havuze, dusenge Imana ijye ituvugisha, twemere kumva ijwi ryayo kuko ngo ivuga rimwe ndetse kabiri. Haleluya. Icyampa ukagira umutima wumvira Imana, ikajya igusanga mu bicuku bya nijoro ikakubwira, kuko Yeremiya we yaravuze ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Iyo uko ugenda wegera Imana cyane, uyitabaza, uyizera, igenda iza ikakwereka ibyo bikomeye biruhije utari kuzamenya. Ibikwerekera rero mu bicuku by'ijoro, ibikwerekera mu nzozi igihe utuje, ibikwereka mu gihe rwose wari uyikeneye. Muri icyo gihe kiruhije urarota, mu gihe cy'intambara urarota. Imana irabikwereka kugira ngo uyitabaze kurushaho, yegere kurushaho, usenge kurushaho, ibigutsindire. Turasaba Imana rero ijye ituha inzozi ziturutse kuri yo, ariko kandi turafunga n'amatwi ya Satani n'amaso ya Satani turayafunga. Ntabwo dushaka kumenya ubutumwa buturutse kuzimu, ntitubukeneye. Tushaka amakuru y'ijuru. Niba abo barozi baturoga, Imana izabatwereka, ariko inabitwereke turi kubatsinda. Ntidukeneye guhahamuka, ntidukeneye kurota bari kukwanduza uri mu matuwarete usa nabi, bari kugukubita, bari kugutemagura. Ntabwo tubishaka. Izo ni iterabwoba ry'abadayimoni turaryanze.
mu izina rya Kristo Yesu inzozi zawe zihinduke, inzozi zawe zihure n'icyo Imana ikubwira gusa. Data wa twese mwiza, Data wa twese uri mu ijuru, turi imbere yawe n'umutima iciye bugufi kandi tugukunda. Turagushimira kubw'uyu munsi wemeye ko turamuka, ntabwo ari ku bwacu, nta kintu twakoze, ahubwo ni ineza yawe n'urukundo ukunda umwana w'umuntu. Haleluya, ntuhabwe icyubahiro. Turagushimira igitambo cy'amaraso ya Kristo Yesu yaduhereye ubuntu. Icyo gitambo cy'amaraso nicyo cyatumye tubaho. Tubanje kwihuza n'icyo gitambo kugira ngo tubabarirwe ibyaha n'ibicumuro, kugira ngo Uwiteka Imana Nyiringabo tubone nk'abakiranutsi, kandi Data Nyiringabo Imana dukomeze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Dukureho ikintu cyose cy'imivumo. Niba hari imivumo, imitongero, imyaku yose y'abapfumu n'abarozi baba bashyize ku buzima bwacu, amaraso ya Kristo atwuhagira, tweza dutunganye, aduhindura ibyaremwe byera kandi bigushima. Ndaje uyu munsi rero ngusaba kugira ngo ufungure amatwi yanjye y'umwuka, kugira ngo mbashe kumva ijwi ryawe neza. Nk'uko wabivuze ngo ubwira umuntu, ukamubwira rimwe, ukamubwira kabiri, nubwo atakumva ariko ngo uramubwira. Ndagusaba kugira ngo uyu munsi wa none amatwi yanjye ajye ahora kumva ibyo umbwira, njye mbyumva kandi mbyiteho. Ubimbwire mu buryo nshobora kubyumva, haba mu nzozi, haba mu bitekerezo cyangwa mu buzima bwa buri munsi. Data, nyemerera ngo utegere amatwi, nyemerera uvugane nanjye, nyemerera uganire nanjye. Mbwira ibyo bihishwe ntashobora kubona, mbwira izo ntambara Data Nyiringabo Imana ndimo, kugira ngo mbashe kongera gusaba imbaraga zo gutsinda. Uwiteka Imana Nyiringabo, nyereka, amaso yanjye arashaka kureba, amatwi yanjye arashaka kukumva, umutima wanjye ushaka kumva ineza yawe, shaka guhora ndi en contact nawe. Mu izina rya Yesu, communication yanjye nawe niyuhagirwe n'amaraso ya Kristo. Mu bihe byo gusenga, kuko niho tuvugishiriza, mu bihe byo gusenga niho hari umuyoboro umpuza nawe. Nyigisha gusenga, nkundisha gusenga, nyegereza gusenga, mbashe gusenga ubudasiba, kugira ngo njye mpora numva icyo uvugana nanjye. Mu izina rya Kristo Yesu wabambwe ku musaraba i Golgotha, kuraho ikintu cyose cyaba cyarahumye amaso yanjye y'umutima, kuraho ikintu cyose cyaba cyaraje muri njye kugira ngo ntumve ijwi ryawe. Umutima wanjye rwose uwuhagire, uwuvugurure, amaso yanjye y'umwuka Yezu yatunganye, mu mutima ukumvira, uciye bugufi kandi wagutse rwose, ukurikiza ibyo umbwiye byose. Kandi uyu munsi wa none mpagaze mu izina rya Yesu Kristo ndi kurwanya inzozi zose zituruka kuri Satani. Inzozi zintera ubwoba ndazanze, inzozi z'umwijima ndazanze, inzozi z'urujijo n'ibinyoma ndazanze, inzozi z'abapfumu n'abarozi ndazanze. Ndahakana imyuka idushika nijoro ikatunaniza, ikaduhungabanya. Mu izina rya Kristo Yesu ndazitesha agaciro, ndaziburijemo. Sinzemera kuba mu izina rya Kristo umuntu uvugana n'ikuzimu. Amatwi yanjye, amaso yanjye, iminwa yanjye ivugana na Kristo wambambiwe, ivugana n'ijoro gusa, ntabwo ivugana n'isi y'umwijima. Uyu munsi wa none umutima wanjye ndawuguhaye, ndawukuraho Satani yashaka kuwushyira. Ushyire amahoro mu nzozi zanjye, ushyire urumuri mu bitekerezo byanjye, unyigishe gutandukanya ijwi ryawe n'ijwi riturutse ikuzimu. Mu izina rya Kristo Yesu ntegetse ibitekerezo byanjye kugira ngo byakire inzozi nziza, bigengwe n'umwuka wawe wera. Uhereye umunsi ijoro ryanjye rijye riba ijoro ryo kwakira ubutumwa bwawe gusa, ijoro ryanjye rijye riba ijoro ry'umucyo, ijoro ryanjye riba ijoro ryo kuganira nawe. Mu izina rya Kristo, ryo kuryama nkisigura, kandi igiteye ubwoba cyane ijoro ntikijye kimfata. Niko mbisenze kandi niko mbyizeye. Niba uri umuntu ujya urota inzozi ukaba wumva zigutera ubwoba, izi dekararasiyo tugiye gukora zirakureba, ujye uzivuga buri munsi ugiye kuryama. Ariko nawe utarota ni byiza ko watangira kujya ushaka ko urota. Dekarara rero izi dekararasiyo mu izina rya Yesu, igihe cyose ugiye kuryama ujye uvugamo nk'eshatu cyangwa enye, kugira ngo ijoro ryawe Satani atarivogera, ibitekerezo byawe atabivogera, akaza kuguhungabanya. Uhereye uyu munsi inzozi zanjye ziyoborwa n'Imana gusa. Ijoro ryanjye rihindutse ahantu ho kwakirira ubutumwa bw'Imana.
numva ijwi ry'Imana neza kandi nkarisobanukirwa mu izina rya Yesu Kristo. Amatwi yanjye y'umwuka arafungutse kandi numva icyo Imana imbwira icyo ari cyo cyose. Amaso yanjye y'umwuka arabona kandi mbona icyo Imana iri kunyereka cyose. Sinzongera kuba impumyi cyangwa igipfamatwi mu isi y'umwuka, mvugana n'Imana nkarebana n'Imana mu izina rya Kristo Yesu. Nanze kandi ntesheje agaciro inzozi zose zituruka kuri Satani. Inzozi z'ubwoba, inzozi z'umwijima, inzozi z'urujijo zidafite uburenganzira ku buzima bwanjye ndazanze, nta burenganzira zimfiteho. Ntabwo mvugana na Satani, ntegetse ko zihagarara burundu mu izina rya Yesu Kristo. Ijoro ryanjye ririnzwe n'Imana, ubwenge bwanjye buzajya buba bushyigikiwe n'Imana, umutima wanjye wuzuye amahoro. Nakira inzozi zifite ubutumwa buva ku Mana, inzozi zinyubaka, inzozi zinyigisha, inzozi zinyobora mu kuri. Ntabwo nzongera kuyoba cyangwa kuyoborwa n'inzozi mbi, ahubwo nzayoborwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ndi umwana w'Imana mu bitekerezo, mu mutima, mu mikorere, mu nzozi, nijoro, ku manywa, mpora mu maboko y'Isumba byose. Niko nsenze kandi niko mbyizeye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.